kugira ngo umuntu abone bisaba amaso abona ariko bikanasaba urumuri umucyo w'urumuri ni ukubita mu maso ukagufasha kubona so Yesu aza mu isi yaje mu rumuri rutuma umuntu wese abona urumva isi yari mu mwijima ntiyashoboraga kubona uvuga ngo mbere ye nta n'umucyo wari uhari ahubwo aje aza nk'uwo mucyo utuma abantu bari mu isi bamurikirwa si nicyo gituma udashobora kubigereranya ndi kuvuga ngo tumuvugaho byinshi bikeya ugereranyije n'ibyo dukwiye kumuvugaho kandi abantu bamuziho bikeya ugereranyije n'ibyo bakwiye kumenya nongera gushimangira iki kintu yuko ikibazo cy'inyokomuntu ari ukutamenya Kristo Yesu n'igisubizo cy'inyokomuntu ni ukumenya Kristo Yesu nyamara nta kintu kibabaje nk'abari mu isi y'abitwa abakristo ngo navuga ngo abakristo bamwitirirwa ku izina badafite icyo bamuzi abakristo nibo bantu ba mbere batangaje ku rugero rwa 90% ntabwo bazi Kristo Yesu nicyo gituma byoroshye kugira ibindi wongeraho cyangwa ugabanya mbega uratangara cyane nicyo gituma ukeneye kumenya Kristo Yesu niwe butumwa bwiza niwe nkuru nziza ubushize twashatse gusobanuraho ibintu bikeya kubijyanye na Kristo Yesu uburyo ariwe mutsima ubugingo ndashaka noneho nze kubisoma ariko mbere yuko mbisoma twari twabonye ikintu gitangaje yuko nta muntu adatungwa n'umutsima gusa ahubwo atungwa n'ibyo n'ijambo ryose riturutse mu kanwa k'Imana ko Imana yari mitwigisha ko umuntu hari uburyo yaremwe Imana iramwitegura mbere yuko hagira ikindi kintu kiba idesigning ubuzima bwe ko budatungwa n'umutsima gusa icyo kivuze yuko mu miremere Imana ire mu muntu cyangwa imushyiraho hari ikindi kintu yabonaga gikwiye kumutunga ngo abe yuzuye rwose byukuri natubibona mu ishusho mu isezerano rya kera mu ishusho ya mana aho bariye mana nk'ibyo kurya bitangaje bivuye mu ishusho atwasomye zaburi ndagira ngo twongere dusome muri iyo zaburi duheraho ngaho hanyuma tugire ibindi bicya dusobanura ndakwingiza kugira ngo utege amatwi kubera ko icyonzi cyo birakugira umumaro ukomeye cyane birakumurikira urakanguka ubugingo bwawe bwose bwongera bukabaho iyo usobanukiwe ndagira ngo dusome muri zaburi y'ijana ya 78 zaburi ya 78 umurongo nuwa 25 niho kuri inshuro ndi buhere aranditse ngo bose barya umutsima w'abakomeye yavugaga inkuru y'ibyabaye mu kuva bose barya umutsima w'abakomeye iboherereza ibyo kurya byo kubahaza rwose ihuhisha mu ijuru umuyaga uturutse iburasirazuba iyoboza ubutware bw'ayo umuyaga uturutse ikusi kandi ibamanurira inyama nyinshi nk'umukungugu n'inyoni ziguruka nyinshi zimeze nk'umusenyi wo ku nyanja izigusha hagati mu rugo rw'amahema yabo zigotaho bari ngo nuko bararya barahaga cyane yabahaye ibyo bifuje bari muri icyo gihe bataratandukana no kwifuza kwabo ibyo kurya byabo byari bikiri mu kanwa kabo ikwiye mwanditse atubwiye
twasobanuye kanifuza ko wumva ko imyaka bamaze yose muri Egiputa hari ubwoko bw'ibiryo baryaga. Ariko mu by'ukuri umuntu aremwa buriya abantu benshi bagira igiseso bakavuga ngo nibajya mu ijuru bazarya ibintu bibyibushye ndetse bakishimira ko umunsi bagezeyo nyine ikintu batekereza bakavuga bati kabisa tuzarya. Kurya ni concept, ni igitekerezo dufite hano ku isi. Ibyo bintu bimeze nka mariage, ibyo bintu byose bigiye bitandukanye dufite hano ku isi, buriya byari ishusho, ni igishushanyo cy'ukundi kuri kubisumba. Ibi bintu byose mubona bitandukanye biratangaje. Nidushaka tuvuge uburyo umuntu abiba mu butaka bukera, ibyo bintu byose mubona no kurya ubwabyo byari igihamya n'ishusho ya Kristo Yesu. Imana yashatse gukominika kuva kera mu buryo bw'amashusho ko umwami Yesu yitegurwa. You see, yitegurwa n'ibyaremwe byose. Ibyaremwe byose byose byaremewe kumwitegura. Somehow yagombaga kuza nkuko tubifite mu Befeso cyo cyambere. Si byaremwe byose byantisipaga kuzaza kwe. Ndetse n'umuntu n'ibintu byose byakorwaga bifite aho bihuriye no kuzaza k'uwo mwami. Sende kuvuga kuzaza uko yaje. Nta kintu na kimwe tubona hano kiraho kidafite intego, kandi intego yacyo ni Kristo Yesu. Ukurya rero kwabo muri urwo rugendo rwabo batangiye kurya iminsi 15 ibiryo bakuye muri Egiputa birashira ngo bicwa n'inzara. Ibyo nabyo Imana nibyo yashakaga, kuko yashaka kubatandukanya nk'uko umwanditsi atubwiye ngo ibiryo byabo byari bikiri mu kanwa. Tekereza icyo ari kuvuga ngo bari bagifite ibiryo mu kanwa, mbyo kuri suko bari bafite ibiryo mu kanwa gutyo uko byumvikana. Ahubwo yavugaga ngo hari test, hari ibiryo bindi basogongeye nibyo bari bacyumva muri bo, mu bwongo bwabo, mu mitima yabo, muri sisteme yabo nibyo bumvaga. Ariko Imana yashaka ngo baze batandukanywe na Egiputa. Ukiye utandukanijwe na Egiputa hano nibyo urya igomba kuba bishye. Bariye manu nk'ibyo kurya byavuye mu ijuru. Ariko iyo manu twabisobanuye ko bwari ubutumwa, byari ibiryo ariko ari ubutumwa. Then icyo Imana yatekerezaga ni iki rero kandi yashakaga kubigisha? Ni uburyo ibyo kurya bizava mu ijuru bakabirya bakivanga nabyo, ibyo byo kurya bikabagiraho imbaraga zingana n'imbaraga byibitsemo, abo bantu bagahinduka bakabumwe n'ibyo bariye. Urugendo rwabo rw'imyaka 40 nicyo yashaka ko kibabaho. Muri urwo rugendo rwabo twabonye yuko batigeze babyimba ibirenge. Hari ikintu kidasanzwe kuri ibyo byo kurya. We abantu benshi bakunda kuvuga ngo ngo impamvu ibyo byo kurya babibonye ngo kwari ukubatetesha, ngo ko byari ibyo kurya byari ibitangaza. So kubw'ibyo ukava kuri uru rwego rwo kugenda ubona ibitangaza ngo ukinjira i Kanani. Icyo gitekerezo cyose ikintu urumva, iyo ibintu byose bijya gupfa n'igihe ubuzemo Yesu, ushobora rega ibintu byose kuba icyerekezo ushaka kubiha. Ariko ntabwo ariko dusoma, ntabwo ariko dusoma nakibihamye ibyo niko abantu baba batekereza ko bazanye ishurirwa ndabivugaho umwanya. Ariko mu by'ukuri manu yari ishusho ya Yesu. Yesu niba ushaka kuvuga ngo utangira urya Yesu warangiza ukamurekeraho ukinjira mu bikomeye, ukinjira mu bindi wakuze, urumva ni ikibazo gikomeye. Niba bararyaga manu akaba ari ishusho ya Kristo Yesu, iyo utangiye kubisobanura ukundi ubu byishe, hari ibintu byinshi bitari byo mu mwanya minota mike urabyumva. Ibyo nshaka kugusobanurira uyu munsi